icyambere cyo numvise ngo yashyinguye ngo nk'imbwa ngo banze kumuha icyubahiro bariya n'abanzi b'amahoro bazamushyingura yego bashobora no kumushyingura mu ibanga pe igihe cyazagera no bakamushyingura neza mu cyubahiro igihe ariko byaratinze iyo ndege ijyana imiti iyo ndege yajyana n'ibindi bintu byihutirwa by'imbura n'amasasu bari bushyire AFC M23 na twirwaneho iryo huriro riri kurwana muri ya axe ya Fizi kuko urumva ikeneye umusada na support umva rero byose ni ibintu bigendana Gisekedi wari ubizi ko abasirikare bari kwica abanyamurenge niwe watanga drone niwe waziguraga imasisi n'ahandi command responsibility ntabwo ugeze ubyamagana ngo tubone ko wabyamaganye cyangwa wafunze ababikoze aho ngaho icyo gihe nawe akahitagwa mu mutego wo kujya mu byaha. Ndabasuje kandi mbahaye n'ikaze inshuti bakunzi ba Yombi TV mwebwe mudahwema gukurikirana ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Imana yo mu ijuru ijye ibaha umugisha kandi mbibutsa no gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bindi bigiye bitandukanye bizajya bibasha gucaho hano kuri Yombi TV mu comment mu liking n'ibiganiro byacu. Uyu munsi rero nk'ibisanzwe ndi kumwe na Nosa Kaure tugiye kubana mu busesenguzi bw'uyu munsi ndetse n'ibiganiro tugiye kubagezaho uyu munsi. Nosa ameze neza? Meze neza bwana Prince, ndagusuhuje cyane. Ndasuhuza abakunzi ba Yombi TV, basuhuza cyane kandi mbifuriza icyumweru cyiza. Nosa tudatinze cyane ngira ngo reka twerekeza mu makuru kuko maze ko abantu benshi basigaye batubwata abantu b'abasesenguzi ba politike musigaye mugenda mukabanza kutubwira ibintu byinshi muca hirya muca hino mukajya kutugezaho amakuru twarambiwe. Reka twe twite dukubita tubangura muri DRC muri kariya gace ka Uvira umugabo ukayoboye guverineri wako witwa Perusi yatangaje yuko baje kubona icyobo cyangwa se imva rusange ishyinguyemo abaturage bagera ku bantu 172 bavuga yuko babarishwe ngo na M23 mu gihe bari barafashe kare gace ka Uvira. Ibyo bintu nibyo koko? Urakoze Elia, mbere nako France ndasuze Elia wabigezweho. Mbere yuko twinjira muri iki kiganiro hari inkuru nari ndi gusoma mu kanya ubonye ndi guseka iransekeje cyane ariko nanayibonye na kare nuko ntayihaye umwanya. Abahungu batatu bo mu Biryogo bagire batya bacunge bace muri humye abanyarwanda bari kureba igare ejo Inyamirambo. Hari indege urabona ko hari indege zigenda mu kirere zikurikira aya magare zimwe ziba zifotora n'iki zinareba n'umuhanda ukomeze nimba habaye n'impanuka n'iki ziba zimeze nk'izifata amakuru. Yego. Zinamamaza zimwe kuko yanabonye ari indege ya MTN Rwanda yari iri mu kirere umupilota aragenda yihagarika ari kuri 40 kuri tapi. Urabona ko amagare yagomba kuva Musanze akamanuka Ibyumba akanyura hano Karuruma akazamuka hano kwa Mutwe akajya guhagarara kuri tapi. Naho rero yaparitse iyo ndege helicopter nawe avamo ngo ajye kwihera ijisho igare. Abahungu babonye ko yavuyemo barayegereye barayifunga bone nafunguka bati murege tuyigurutse tujye kwijyana mu nzuma kuyatsabira bananira bajya kuri Google barareba babona aho bayakiriza ariko icyaka polisi yabikeka sinzi watanze amakuru polisi birahageze. Ayo ni amakuru rero yasekeje cyane ukuntu abantu bo mu Biryogo rwose bihaye ku kintu cyose babonye ari boro barabonye boro helicopter atari kweri batsindiye n'indege. So ikibazo numbaje rero cyuko leta ya Kongo je yatangaje ko hari icyo bita mass grave yabonetse i Uvira nyuma yaho bagarukiyemo no umujyi wabayeho icyumweru kimwe cyose uyoborwa n'ihuriro AFC M23. Leta ya Kongo igarukamo nyuma ikava ko ngo yabonyemo mass grave y'abantu imibiri igera ku 170. Ubundi mass grave iba akenshi kunze kuba ari icyo nakwita imva rusange. Yego. Nahantu hashobora gukingurwa abantu benshi cyarimwe bitewe n'impamvu. Tuvuge hano hashobora gutera nk'icyorezo. Wenda kumwe Covid yaje. Ikica abantu ku musozi cyarimwe bikaba ngombwa ko bashyingurira hamwe kugira ngo bakumire na ya ndwara yari cyacyorezo cyakije mu bantu. Mu gihe cya Covid byanabayeho cyane buriya nko mu Butaliyani hari igihe bashyinguye muri za mass graves bagashyingurwa n'abasirikare kugira ngo hatagira abasivile bagiye nabo bakavanayo za ndwara. Yego. Ahandi n'ahantu nk'ari habaye urugamba habaye intambara hakabaho kuza gusanga abasivile babishe
kuko nta muntu uba uri kurwana wica umusivile abishaka. Burya yaba ari M23 ntibigambiriye kwica abasivile, yaba ari FARDC leta ya Kongo ntibigambiriye kwica abasivile abaturage bayo. Iyo rero habaye impamvu ituma abaturage bapfa itunguranye itaturutse ku mpande zombi, utanze undi cyangwa ubona yabibazwa cyangwa ubona yabigizemo uruhare wishe abo bantu arabashyingura. Hariya rero muri Uvira M23 yabayemo iminsi icyumweru ubona iminsi 7, ariko igeramo nta masasu cyangwa imbunda nini zaturitse nk'uko byagenze Goma. Bivuze ngo icyo dushobora kwibaza cyo kuvuga ngo abo bantu bapfuye mu gihe cy'urugamba ntabwo ari cyo. M23 igera muri Uvira yari ifite intego nyinshi zitari kuyemerera gutangira kwica. Yari ifite intego yihutirwaga cyane yo gukomeza kugenda Makobora mwarahumvise ko yarwaniye ikomeza ijya mu Minembwe gutabara kwifatanya na twirwana no batabara abanyamurenge bari kuyicirwa. Yego. Yari ifite intego ya kabiri ikomeye cyane yo gukora umusako mu mujyi wa Uvira, gushaka abazarendo FARDC n'abarundi baba basigemo bihishemo n'aba FDLR mabandi yose. Yari intego ya kabiri ikomeye cyane. Bari bafite intego ya gatatu Uvira imaze iminsi nta muriro igira yo kwatsa amashanyarazi, abaturage bakongera kubona amashanyarazi, telefone zigakora, bakabasha kukorodona urugamba. Kuko urumva kuba baraye Uvira baraye hafi y'u Burundi ntabwo bari abantu badafite umuriro. Bagomba kubasha kuvugana n'abari Goma, bagaha raporo Sultani Makenga uko bimeze, bakavugana n'abakomeje Makobora n'ibindi n'abandi bantu babakenera. Bari bafite inshingano zo gushaka internet mu buryo bwihutirwa, abaturage amazi, impunzi zahunze kuzisubiza mu byabo. Muri iyo minsi 7 ibyo byose rero ni ibintu byari byugarije M23 ku buryo ntavuga ngo yari kujya gufata abantu ngo bice. Tuzi ko muri biriya bihe Wazarendo n'abarundi na FDL bari bamaze iminsi bica abanyamurenge bo muri Uvira no mu nkengero z'umujyi wa Uvira no muri za Minembwe. Rero kuba guverineri ashobora kwifata akavuga ngo babonye 270 nta natubwira ati twabonye ari nk'abarwanyi, wenda tuvuge ko ari Wazarendo M23 yafashe kabakindura cyangwa se FARDC birashoboka n'abarundi bambaye imyenda ya gisirikare, ibyo ntabyo yavuze. Ntiyavuze byo ati n'abanyamurenge. Avuga ibyo twari budatumenya ko bishwe na FDLR na Wazarendo. Ntiyavuze ati n'abasirikare, ntiyavuze ati n'abakongomani basanzwe, yavuze ngo n'abantu 120. Impamvu ataduhaye specification z'abo bantu abari bo nuko yahise abona ko ari abanyamurenge. Kandi abanyamurenge tuzababica bari bo. Kandi abica abanyamurenge tuza bari bo. Ngaho none muri comments batubwira ngo umuntu wishe abantu 120 cyangwa nawe muvuga ubwo namaze kumukubwira. Ubwo byamaze kumvikana kuko ntabwo nambwira ko AFC M23 yakica ubwoko irimo irarwanira. Ntibibaho. Ntabwo byakunda. Isa kirego. Ubwo umwanzuro ni Wazarendo zishe bari abantu 170. Bakaba bari gushaka kubyegeka kuri M23. Reka twiganire rero ku mugabo witwa Wiringoma umaze iminsi 3 yitabye Imana ajya mu ijoro ryashize, nibwo hasohotse n'itangazo ya M23 yemeza yuko Wiringoma yitabye Imana. Abantu benshi bari batangiye gutangaza mbere yuko babona n'iri tangazo bavuga ngo yashyinguwe mu ishyamba, ngo yashyinguwe ngejo, ngo yashyinguwe ryari, kandi M23 itarasohora itangazo rero officiel ribehamya. Ngira ngo rero ubu ngubu byamaze kujyaho umucyo Wiringoma yitabye Imana, ariko yitabye Imana azize zira drone, ariko ntago yitabye Imana nako yashyinguwe nk'uko abantu benshi barimo babivuga. Icya mbere cyo numvise bavuga ngo yashyinguwe ngo nk'imbwa, ngo banze kumuha icyubahiro. Bariya n'abanzi b'amahoro, n'abanzi b'ibyiza, kuko abantu bari ku rugamba nanone ntibajye ngo bajye gushyingura mu cyubahiro, ariko bagushyingura bisanzwe by'agateganyo igihe cyazagira imva ye bakazayimura. Niko twabonye bashyinguye General Gisa Rwigema bakimara kumurasa, twamaze ukwezi nta munyarwanda uzi ko yapfuye uretse bari kumwe nawe, ndetse n'abasirikare bamwe ba RPA. Uyu munsi wabeje bavuga ntabyo batubwiye natwe. Baramushyinguye by'agateganyo, nyuma igihugu cyarabohowe, baragenda mu biro barawuzana bawushyingura mu cyubahiro ahagenewe intwari. So kuba rero Wiringoma bashobora gushyingurwa mu by'agateganyo byo birashoboka cyane, ko uko bashobora gutinza umubiri we wenda haba ari muri morgue cyangwa se no mu nzu aho yaba yatunganyije kuba ruhukira, hashobora kuva amakuru menshi atari ngombwa ko yakarikinze.
icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni uko Wiringoma Koroneri buriya abantu bashobora kuba mu mutwe umwe bose bitwa M23 bavuga bati tugiye kubohora igihugu cyacu, turashaka impunzi zitaha, n'izo mpunzi zikishima, abanyamurenge bakishima, turashaka kubarengera, ariko ntabwo bari abantu bazakundwa kimwe. Wiringoma yagize igikundiro kubera akaza akora n'ukuntu yagiye atangaza ibintu mu bihe bitandukanye, ibintu abantu bagaseka. Urugero rwiza ni mu gihe abacancuro bafatwaga amateka, abazungu akababwira ati mukine makeri mu kwikiri, akababwira abantu bakabibona. Wiringoma wa musitari aramenyekana. Wiringoma rero yari umuntu ukunzwe cyane, yaranazwi cyane, si uko ari urwana urugamba rukomeye muri M23, si uko ari ufite ipeti rikomeye kuruta abandi, ahubwo nuko ari we twabonaga kuri kamera, ari we uganira n'itangazamakuru. Mu yandi magambo, itangazamakuru mpuzamahanga n'iri lokale niho ryakuragaho amakuru ya M23. Kuba yapfaga batinda kubivuga, harimo fagiteri nyinshi. Harimo fagiteri wenda z'uko wenda urumva M23 nta kintu yavuze kiri official, ariko twasomaga ibinyamakuru bikomeye twizera nka The Route, inkuru yuko yashobora kuba yashyingwe nabibonye kuri TV10 umuseke no kuri Bwiza bwa mbere, kuri Bwiza, kandi Bwiza no twabonye inkuru ya mbere bako yapfuye. Urumva rero biriya binyamakuru abantu bizera byasohoye inkuru, ntabwo abantu batinda kwisesenguraho cyangwa ngo bayivugeho. Yego. M23 yatinze kutubwira ngo yapfuye cyane yapfuye. Ariko nyine aba YouTuber bo, abantu kuri YouTube babishakira na za views, bo barahurana kuko baratanye ngo General Sultan Makenga yapfuye, abandi hari n'umvise ngo yacitse akaguru. Hari ibyo ubona kuri YouTube ukikanga, hari bigusaba ko wakwisekera gusukiye amahoro. Rero nkuko wari wimbajije, iri joro rya kino no M23 yashyizeho umucyo ko umuntu yitabye Imana. Gusa icyo nkubwiye, hari abantu benshi nanjye nshobora kuba ndimo twaguye mu mutego kubeshya ngo yashyinguwe. Ntabwo Wiringoma arashyingurwa. Umurambo wa Wiringoma urahari, kandi uri ahantu heza hizewe, ubitse neza, ntabwo uri bwononekare muri firigo. Igihe cyo kumushyingura rero nacyo M23 yaza kukitubwira. Ariko ntekereza ko ishobora guhura n'imbogamizi z'umutekano, kuko urumva izi drone ziri kuza nitesha mutwe. Ni drone yaje itunguranye iramwihitana, kandi muhitana ahantu bamaze umwaka bayobora bizeye. Urumva kujya gusezera ku muntu nka Wiringoma ukunzwe, ufite abafana, abantu bamwumva bamwemera, Goma yose icyo twita ngo stand still, yahagarara ku buzima, muri Goma ubuzima bwahagarara, abantu babuzuye mu mihanda basezera kuri Wiringoma. Noneho igihugu cyangwa umujyi uri mu bihe nk'ibi, bifite aduyi uri Kinshasa, ushaka kuba yateramo igisasi isaha yose, ushaka kuba utwika isaha yose, gufata abaturage ngo bajye gushyingura Wiringoma buzuye umujyi, ubwo tayari uba uri kuriskinga. Niyo mpamvu nkubwira ngo mara mushyingure ko abantu ntibitega ko turi bumushyingure mu buryo bufite protokole nyinshi ngo abayobozi bongeye bigaragaze. Bazamushyingura yego, bashobora no kumushyingura mu ibanga pe, igihe cyazagera no bakamushyingura neza mu cyubahiro, igihe ariko byaratinze. Tukazabona amafoto nka kwa kundi Makenga yajya gupasingisha abasirikare, inkuru igasohoka nyuma y'imisi byarangiye. Kuko impamvu batagomba kubyamamaza M23 rwose ndayinginze nimba bajya kurikira ibiganiro byacu. Twarabibonye ko mu bihe byashize hari ahantu yagezemo gake karegeza. Kuriya kuregeza rero niko kwiteho izi ngaruka zose. Tukiri naho ngaho rero mu Minembwe, hari indege yahagaragaye ku munsi w'ejo ya M23 noneho nayo ngo bivuga yuko yari igiye gutanga umusada muri kariya gace ko mu Minembwe. Indege ya M23 itari ya FARDC. Ibyo byo bishatse gusobanura iki? Ni ubutumwa kuri leta ya Kongo ko nabo bamaze kwigira babaye abagabo. Nabo bafite abapilote, bafite indege z'intambara. Ni n'ubutumwa ko leta ya Kongo ishobora gutekereza ko ari abakoboyi, ko kuba bafite makobora bakagira Uvira, ko wenda bakupye amazi n'umuriro kuri Minembwe, ibikoresho by'ibanze bitagirayo, amavuta yo kurya, isabune zo gukaraba, imiti,
isukari yo kunywa, mbega ibintu umuntu akeneye ngo abeho bitageraho kuko imihanda itagendwa. Leta ya Kongo ikavuga ati buriya gukora jenoside, gutsemba ubwoko ntabwo ari kujyana imbunda cyangwa imipanga cyangwa imihiringo kubite wice urangize. Bikorwa mu nzira nyinshi, na biriya byo kubakupira ibiribwa n'ibikoresho, bakicwa n'inzara, bakicwa n'agahinda, warabakatiye warabafungiye inzira, nabyo no gutsemba abantu, birana ni jenoside. Ariko iyo n'indege itangiye kujyayo, ni ubutumwa kuvuga ngo niyo mwafunga umuhanda hari ubundi buryo twagerayo. Iyo ndege ijyana imiti, iyo ndege yajyana n'ibindi bintu byihutirwa by'imbunda n'amasasu, bari bushyire AFC M23 na twirwaneho iryo huriro riri kurwana muri ya axe ya Fizi, kuko urumva ikeneye umusada na support. Umva rero byose ni ibintu bigendana. Mu binashatse kuvuga yuko kuba iriya ndege yabashije kuba yagaragara muri kariya gace, ushatse kuvuga ko ikirere cya Minembwe ubu ngubu kirimo gikontorwa na M23. Nicyo bivuga ngo M23 ifite access ku kirere cya Fizi, ahubwo si Minembwe gusa, naho yanyuze hose, kuko ntiyanyura ahantu itizeye cyane, ntiyanyura ahantu batizeye. Dukomeza no kindi ngingo rero, igenda ivuga yuko imirwano ikomeje kugenda yubura, cyangwa se ntabwo ari kugenda yubura, yarubuye. Agahenge bamaze kubona ko ntacyo kamaze, kaguye mu mazi. Niho kumenya umunyu mu mazi cyangwa isukari. Agahenge nako niko kaguye mu mazi gahita gashonga. Kaguye muri Tanganyika cyangwa se muri Fleuve Zaire, sinzi aho bakajugunye. Agataye muri Tanganyika, kuko ni intambara n'ubundi. Nuko twari tuvuze ku rupfu rwa Colonel Wiringoma, ni intambara n'ubundi mbere yo kuriya mu Colonel araswa. Ni intandaro y'urupfu rwo buriya, ni iriya ntambara yari yatangiye. Kuko ubundi Colonel Wiringoma yagiye mu bantu berekeje General Sultan Makenga kureba situation uko imeze i Masisi no guhumuriza abaturage baho, kuko hari amazi iminsi haraswayo za drone nyinshi. Bagezeyo barangije kubona n'abaturage bajya mu nama, ariho iyo drone yatangiye gukorera surveillance. So intambara yo n'undi, ubwo nari ngarutse inyuma gatoya, intambara yo n'undi yari yatangiye barwana na mu kirere na za drone n'indege, ariko noneho hazaho na infantry zo ku butaka, batangira kurwana aho bita muri za Gatoyi, aho ngaho na biriya bice bita za Cyayi na za Rubirizi n'ahandi henshi hariya. Hiyongeraho na axe mu majyepfo muri Fizi, Minembwe, naho bari kurwana muri Poezero, ho twaravuze cyane, bamaze iminsi barwanira binjiramo bakuramo binjiramo bakuramo. Ariko ubu noneho harimo M23 na twirwana noneho barinze iyo axe ya Poezero. Poezero rero ni ahantu h'ingenzi cyane, kubera yuko ni ahantu hatanga amahirwe ku mpande zombi zishobora kuba zagira access ku bikoresho biturutse mu bindi bice by'igihugu bije gutanga umusada cyangwa abasirikare. Ufite Poezero aba afite Uvira, aba afite Baraka, aba afite na Tanganyika. Bivuze ngo ufite Poezero nimba ari M23 irazibira abasirikare bashobora guturuka Uvira n'ibikoresho, irazibira abasirikare bashobora guturuka Ibaraka n'ibikoresho, irazibira abasirikare bashobora guturuka kuri Tanganyika n'ibikoresho. Nimba ari FARDC isiraro round irazibiraho M23 buturuke. Ariko tukiri muri axe ya Minembwe, indege yagiyeyo, biravuga ko byibura muri buri metero 100 hafi ya centre ya Minembwe FARDC yamaze kuhirukanwa. Kubera ko iyo ndege ntabwo yajya gutangira gufata ikirere ngo igiye kumanuka hasi ntibayihanure. Nukuvuga ngo baba bari kure, aho hari muri Fizi. Hanyuma muri Masisi rero imirwano yari ubu ikomeye cyane, kuva kuwa 4 barwana n'uyu munsi barwana. Ho rwose bigaragara ko FARDC yo ifite umugambi wo gusubira Goma idasubiye inyuma, ariko yatakaje cyane kuko mu minsi 3 itakaje ahantu 5 hamaze kugeramo. Bivuze ngo ikigiye gukurikiraho irakomeza itakaze FARDC, turaza kumva kuko noneho nyuma y'urupfu rwa Colonel Wiringoma M23 yikubisa gashyi, yongeye ibona amakosa yaba yakoze muri iyi minsi yo kwirara, kandi nanone igomba guhorera Wiringoma, kandi yabonye ko amagambo icyo nakwita diplomasi bitari kubyara umusaruro, kubera yuko
barashyiraho agahenge bo bakarekura Uvira ariko bakabicira abantu bakagumya kwica n'abasivile na mu Minembwe n'iki n'ahandi. Ibyo byose rero bikaba bitumye ikanguka, gusezeranije ko tutazamara icyumweru tutarumva M23 turageze Kisangani. Hari njyango turi no ku ngingo ya nyuma y'iki kiganiro, hari ibaruwa M23 yasohoye ikubiyemo amakosa yose coalition ya FARDC ndetse na Wazalendo n'abarundi bagiye bakora mu gihe cy'agahenge. Abantu benshi bakibaza bati se ko yasohoye iriya tangazo yerekana amakosa yose n'abantu bagiye bicwa kubera M23 nyine yabaga yashyizemo akari agahenge we ko yubarije amasezerano, FARDC ikaba nako coalition yose muri rusange ikaba yari yanze kubahiriza ari amasezerano. Ntibishatse kuvuga yuko M23 kuba yatanze iriya tangazo yarambiwe noneho ariko kuvuga ati aya makosa barayakoze nibatahanirwa natwe turagira icyo dukora? Icyo nicyo ariko nicyo nakongeraho kuri icyo nuko uko basohora aya makosa ari nta nubwo natwese amakosa kuko amwe muri ayo makosa agize ibyaha. Bimwe muri byo ni ibyaha, harimo ibyaha nyoko muntu, kwica rubanda abasivile n'abaturage bose muri rusange, harimo jenoside nakubwiye muri Minembwe yo gutagetinga abanyamurenge ukabicisha inzara, harimo ibyaha by'intambara ukurasa kuri protected objects, ukarasa drone ukayirasa muri international humanitarian law dufite nk'icyo twita protected objects. Protected object ni ahantu hari abantu bari vulnerable, ba bantu bafite ingufu nkeya, imbaraga nkeya batabashije kuba bakwirwanaho, abana, abakecuru, abakomerekeye ku rugamba, abasirikare bakomerekeye ku rugamba, abasivile, abagore, abo bose bari ahantu hamwe cyangwa se banatuye ku musozi umwe nka Rubaya, wahize ugahitamo kurasamo drone. Kiriya ni icyaha cy'intambara, ibyo mvuga ngo crimes. Nanone kandi muri international humanitarian law dufite icyo twita crime against humanity, ibyaha nyoko muntu byibasira abantu muri rusange, bakabasambanya, bakabica, bakabasahura ibyabo, bya bindi byose. Ibyo rero byose mpamvu kwira tuyanditse ni ugutanga abagabo ku isi, international community, mu bihugu bya Afrika, muri East African Community, African Union, ko uyu munsi cyangwa ejo bundi igihe kizagera ziriya nyandiko zifashishwe ICC irahi, aho bazarega bavuga bati noneho Tshisekedi n'abajenerali be nk'uko babibonye, General Keng, Sylvie Keng, communauté y'abakongomani b'abanyamurenge yamureze muri ICC. Imurega iki? Imurega imvugo yakoresheje, ngira ngo warayumvise, reka two kuyisubira mu imvugo mbi uyikwirakwiza. Bamugejeje muri ICC. Rero n'urugero rumwe n'abandi bagezwamo, ariko umuntu ashobora kubaza ngo kuki bazajyana yo Sylvie cyangwa bajyana yo Tshisekedi atarigeze agera mu Minembwe ngo araseyo, ko Tshisekedi atigeze agera muri Masisi, bamujyana bati ko ari FDLR. Yego, igisubizo muri international humanitarian law dufite icyo twita command responsibility. Command responsibility ni igihe umusirikare mukuru ayoboye ingabo cyangwa umuyobozi ayoboye abantu ntababuze gukora icyo abona ko kigize icyaha kitari cyiza. Nk'ubwo tuvuge nk'urugero, nimba General Sultan Makenga ayoboye M23 ikica abasivile, agomba kuyibuza akanabyamagana, n'uwabikoze akamuhana tukabona ko yamuhannye. Ariko iyo atabikoze akicecekera, igihe bahamagaye ICC niwe bahamagara bashingira kuri iyo principe ya command responsibility. Tshisekedi wari ubizi ko abasirikare bari kwica abanyamurenge, niwe watanga drone, niwe waziguraga imasisi n'ahandi. Command responsibility ntabwo ugeze ubyamagana ngo tubone ko wabyamaganye cyangwa wafunze ababikoze, aho ngaho icyo gihe nawe akahitagwa mu mutego wo kujya mu byaha. Inyandiko nk'iya rero naho ngaho ibiganisha. Ikindi nuko mu gihe bazongera gusaba agahenge mama 23 yo izazi babwira ati ako twabaye mwagakoresheje iki. Reka dushimire abari badukurikiye. Ndagushimiye cyane. Murakoze cyane.